Tukiri kuri ingingo yo kwibuka umuryango w'abanyarwanda baba muri leta ya Washington muri leta zunze ubumwe za Amerika nabo bateguye umuhango wo kwibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Uyu muhango wateguye mu rwego rwo kunamira inzira karengane za jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 ndetse no kugaragariza no kwigisha isi yose akamaro ko kwibuka n'ubumwe n'ubwiyunge. N'umuhango witabiriwe n'abayobozi bakuru b'abanyacyubahiro batandukanye barimo umuyobozi wungirije wa ambasade y'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Arthur Asimwe, umuyobozi w'umujyi wa Tukwira n'abandi barimo Suzanne Sinego McGill washinze umuryango Rwanda Girls Initiative ndetse na Gashora Girls Academy, Dr Whitehead hamwe n'abayobozi benshi bo muri Afrika. Umuyobozi w'abanyarwanda baba muri leta ya Washington Andrew Ndayambaje yavuze ko umuryango w'abanyarwanda baba muri leta ya Washington ugenda waguka, atangaza ko ushyize hamwe kandi abawugize bubatse ubumwe bukomeye hagati yabo, ukomeza kwita ku ndangagaciro z'umuco nyarwanda banazicengeza mu banyamahanga bagakunda umuco nyarwanda aho kugira ngo abanyarwanda bandure imico mvamahanga. Aho yakomeje yiziza abarokotse jenoside yakorewe abatutsi kuzakomeza kubabwa hafi muri byose ndetse biyemeza gukomeza kubashyira gikira muri uyu muhango. Kandi habayemo urugendo rwo kwibuka, ubuhamya bwatanzwe n'abacitse ku icumu, ikinamico yo kwibuka ndetse n'umuhango wo gucana urumuri rw'icyizere. Umujyanama wa Bellevue Janice Jan wavuze mu izina ry'umuyobozi w'akarere ka Bellevue yagize ati twishyize hamwe kugira ngo twibuke twunamira inzira karengane twizeza ko never again isobanuye ikintu kinini kirenze amagambo. Yongeraho ati twese hamwe kwibuka no kwiyemeza ni ingenzi mu kwimakaza isi iha agaciro amahoro ubutabera. Umuyobozi wungirije wa ambasade y'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Arthur Asimwe mu ijambo rye yibukije abitabiriye umuhango itangira rya jenoside yakorewe abatutsi itegurwa ryayo kugeza ishyizwe mu bikorwa, anasaba cyane gukoresha inzira zose zishoboka kugira ngo hamaganwe abashaka guyihakana ndetse no kuyipfobya. Ati nk'abanyarwanda reka dushyigikire indangagaciro eshatu z'ubumwe, kubazwa ibyo dukora ndetse no gutekereza cyane.